Ezekiel 14 turahera kuri 12 tugeze kuri 20. Haleluya. Turaganira amagambo nahaye umutwe uvuga ngo nkeneye izina rishya. Haleluya. Nkeneye ku ijuru ryanyita izina rishya. Amen. Nawe urarekeneye. Haleluya. Reka dusome Ezekiel 14 duhere ku murongo wa 12 tugeze ku murongo wa 20. Haravuga ngo maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, igihugu nikinkorera icyaha kigacumura, nanjye nkakiramburaho ukuboko kwanjye, ngakuraho urushingikirizo rw'umutsima, maze nkagiteza inzara, nkagitsembamo abantu n'amatungo, naho cyaba kirimo abo bantu batatu, Nowa, Daniel na Yobu, gukiranuka kwabo kwakiza ubwabo bugingo gusa, ni ku Mwami Uwiteka avuga. 15 iyo nteje igihugu inyamaswa zikacyangiza kigahinduka amatongo, inyamaswa ntizikunde ko hari ugicamo, naho cyaba kirimo abo bantu batatu, ndirahiye ko batagira icyo barokora, ari abahungu cyangwa ari abakobwa, nibo barokoka bonyine, ariko igihugu cyaba umusaka, ni ku Mwami Uwiteka avuga. Ngo cyangwa se icyo gihugu giteje inkota, nkavuga ni wa nkota we, nyura mu gihugu kugira ngo utsembeho abantu n'amatungo, naho cyaba kirimo abo bantu batatu, ndirahiye ko batagira icyo barokora, ariko abahungu cyangwa abakobwa ubwabo bonyine nibo barokoka. Ko batagira icyo barokora, ari abahungu cyangwa abakobwa ubwabo bonyine, abo bagabo batatu nibo barokoka. 19 cyangwa se nateza icyorezo muri icyo gihugu, nkakibavushirizamo amaraso kubw'umujinya banteye, nkagicamo abantu n'amatungo, naho Nowa na Daniel na Yobu baba bakirimo, ndirahiye ko batagira icyo barokora, ari umuhungu cyangwa umukobwa, gukiranuka kwabo kwakiza ubwabo bugingo gusa, ni ku Uwiteka avuga. Amen. Haleluya. Turibaza kuri aba bagabo batatu batuma amazina yaba akomeza kuvugwa nyuma y'ibinyejana byinshi. Haleluya. Abagabo batatu, aba bantu ni bantu ki Imana ikoraho reference ikavuga ngo nubwo igihugu cyapfa kigahinduka amatongo, kuko cyanze kunyumvira nkamanukira kugihana n'Imana, ariko abo bagabo batatu babamo bo bakakirokokamo. Abo ni bantu ki? Kuki barokoka ibyo byago byose? Bakoreye iki Imana gituma Imana ibahindura reference y'igihugu? Oh haleluya. Urumva bataguteye amatsiko? Urumva utifuza kubaho nkuko babayeho? Imana ikakugira reference, ikakuvugaho, ikavuga ngo nubwo ibyago byatera mu Rwanda, bigatera i Karongi, bigatera ku isi yose, kanaka we yarindwa. Haleluya. Ni ukuvuga ngo aba bantu bafite umwihariko hamwe n'Imana. Icyifuzo cyo ku mutima wanjye nuko natwe Imana yaturemera izina rishya. Haleluya. Izina Imana yishimira rikandikwa rikambuka ibinyejana, Imana ikaduhindura reference, ikaduhindura icyitegererezo, tukaba abantu ikomeza kuvugaho. Haleluya. Ni ukuvuga ngo ubukiranutsi bwabo bwari bwarakoze ku mutima w'Imana mu buryo budasanzwe. Imana ikomeza kubavugaho, Imana ikomeza kubatangaho nk'urugero, no mu binyejana bitari ibyabo, no mu binyejana badahagazemo. Imana yacu itugirire neza. Haleluya. Aba bagabo rero ikintu kimwe nababonyeho nuko bari bafite urukundo, bakunda Imana, ruri mu ngiro, ruri mu bikorwa. Urabizi hari igihe umuntu avuga ati ngiye nkunda Imana mu mutima, n'Imana irabizi. Haleluya. Ariko aba bantu bari bafite urukundo rugaragara, urukundo ruri mu ngiro, urukundo ruri mu bikorwa, urukundo ababazengurutse bazitegereza bakarubona. Reka turebe gatoya ku buzima bwa Nowa. Haleluya. Nowa bamuvugaho mu gice cya 6 cy'itangiriro, igice cya 7. Muri ibyo bice Nowa yamaze imyaka akiranuka kandi aturanye n'abantu babi. Tekereza Imana kwitegereza, niba wari umujyi wari igihugu, Imana ikitegereza aho hantu igakuramo umuntu umwe ikavuga ngo uyu nguyu niwe ukiranuka. Nuvuga ngo kugira ngo abane n'abo bantu, abaturanyi babi, abaturanyi bakiranirwa, ariko Yobu ntiyandura ingeso zabo, byasabye Yobu kwihanganira ibintu byinshi. Haleluya. Ntabwo byanditse muri Bibiliya, ariko reka tubitekereze gatoya ndetse tubizane mu buzima bwacu bw'uyu munsi. Tekereza Imana irebye nk'uyu mujyi dutuyemo, Imana ikavuga ngo mbonye umuntu umwe wenyine, niwe wenyine ukiranuka, kandi bikamara igihe, kuko ntabwo byabayeho igihe gitoya, kugira ngo Imana ijye kubabara mu mutima, yicuza icyatumye irema umuntu, ndetse ivuge ngo nzamanuka kubarimbura. Nuko byari bitinze kandi bifashe iminsi. Uko byari bitinze bakiranirwa bakora ibyanduye, niko Nowa yakomezaga gukora ibyo gukiranuka. Yesu ashimwe nshuti z'Imana.
haleluya. Ndagira ngo wibaze gatoya, abaturanyi bakoresheje ibirori, iminsi mikuru ariko mibi yo gusinda, yo gusambana, yo kwanduranya. Urugero yabereye muri stade y'aho hantu, ni iminsi mikuru, umujyi wose wagiyeyo, Nowa wenyine niwe wasigaye atawugiye muri ibyo bintu bibi. Murumva byari bimworoheye gukiranuka muri icyo gihe? Ntabwo byari bimworoheye. Ni ukuvuga ngo yari afite ibintu byinshi bimujomba, amagambo mabi menshi abwirwa, ndetse amubwira ko yayobye, amubwira ko yasaze, kuko niwe wenyine wakoraga ibinyuranye n'ibyo umujyi wose wakoraga. Yakiranutse mu gihe kitamworoheye. Rero ntekereza ko mu bituma Imana ikomeza kumugira reference, ikomeza kumuvugaho, nuko Nowa yihanganye muri icyo gihe cye, kandi akabikora igihe kirekire. Haleluya. Ikindi, Nowa ndibaza ko yamaze igihe abwiriza mu mudugudu w'iwabo, abwiriza muri kiriya gihugu cy'iwabo, akamara igihe ababwira ati nimuhindukire, nimwubahe Imana, nimukore ibyo gukiranuka. Ariko turabona neza kuko nta wundi muntu uretse abana be n'abakazana binjiranye mu nkuge, biragaragara ko ibwiriza butumwa bwe nta muntu n'umwe ryigeze rihindura. Namwe niko mubibonye? Haleluya. Iyo haza kugira ukiranuka, nawe baba baramushyize mu nkuge. Ni ukuvuga ngo Nowa yarahannye, arahanura, ajya inama, ariko bifata ubusa. Ariko Nowa ntiyacika intege. Urumva wabishobora? Tekereza nje nkibwiriza uyu munsi kuwa mbere, n'undi munsi nkagaruka nkibwiriza, ubwo nagaruka. Ariko Nowa yarabwirije kugeza igihe imvura yagwiriye, nta muntu n'umwe urakiranuka. Umugabo Imana yirata, imyaka igahita ikimuvuga. Imana ikavuga ngo nubwo igihugu cyakora amahano, nkagitsemba nkakimaraho, ariko gukiranuka kwakiza Nowa na Yobu na Daniyeli. Haleluya. Imana yacu tugirire neza. Arangije Nowa yadukana ibintu bitarabaho, bari ahantu batarabona imvura, batarabona imvura imana ibintu, ihitana ibintu. Imana iraza imubwira ibintu bitumvikana. Yesu ashimwe cyane. Imana irambwira ngo imvura igiye kuzagwa, izarimbura abatuye isi bose. None Nowa atangira wubake inkuge. Abasobanuzi bamwe ba Bibiliya bavuga ngo yayubatse hagati y'imyaka sinzi 55, abandi bakavuga 120. Ntabwo nzi igihe byamaze. Ibyo ari byo byose byafashe igihe. Umuntu witwa umukiranutsi umwe usanzwe akora ibintu umujyi wose utumva, noneho yadukanye kuvuga ko hari imvura izagwa ikarimbura isi, akubaka inkuge. Umwaka wa mbere barimo bamubwira ati warasaze, umwaka wa kabiri akamubwira ngo warasaze, agakomeza, uwa gatatu, uwa gatanu, uwa cumi, uwa kangahe, akomeza kubaka, bakamubwira ati warasaze, nta mvura izagwa, ntirabaho, ibyo bintu wadukanye ntibibaho. Nowa ntacika intege. Urumva ko Imana kumwirata ifite impamvu zo kumwirata. Haleluya. Murumva idafite impamvu zo kumwirata? Umuntu udapfa gucogora, imyaka igahita akora ibintu ari wenyine. Ikindi kintu gitangaje nuko Imana itari yamusabye gukora akantu koroheje, kwikiranukira mu ibanga utabibwiye abantu biroroshye, ariko yarimo kubaka ikintu kinini kandi kigaragara. Muranyumva inshuti z'Imana? Haleluya. Niba ukigira isoni zo gutwara Bibiliya kugira ngo abajama bagenzi bawe batakubona, tekereza noneho kugira gute kubaka inkuge, ikintu kinini uzubaka mu mujyi wose bakakubona. Bibiliya yonyine yacyaguteye isoni. Haleluya. Aba bantu Imana ifite impamvu yo kubirata. Ndifuza ko we nanjye natwe Imana yaduha izina rishya. Haleluya. Ikadushoboza gukiranuka birenze uru rwego. Amen. Reka turebe gatoya mu Itangiriro 6:15 kugeza kuri 16. Ndasoma muri Bibiliya ijambo ry'Imana kugira ngo mwumve neza ibipimo by'inkuge. Iyo dusomye muri Bibiliya yera twumva ngo mikono ingahe n'ibiki, abantu ntitubimenye, ariko Bibiliya ijambo ry'Imana iravuga mu Itangiriro 6:15 kugeza kuri 16, haravuga ngo dore uko uzabwubaka. Nuvuga ngo ntago yakoresheje ibipimo bye yishakiye, Imana yamuhaye ibipimo, ngo buzagira uburebure bwa metero 150. Mwumvise ubwato bumeze gutya, kuva ku mutwe wabwo kugeza hakurya bufite metero zingahe? 150. Urumva icyo kintu wagihisha? Kwagihisha baguseka? Ntabwo wabona uko ugihisha, kiragaragara. Urakomeza ukorwe n'isoni kubw'iyo zina ry'Imana wiringiye, ngo ifite uburebure bwa metero 150 n'ubugari bwa metero 25. Nuvuga ngo mu butambike hariyo metero 25, ubuhagarike bwa metero 15. Urumva ubwo bwato yari inkuge nini cyane, ntabwo byari ibintu Nowa yabasha gukora yihishe. Iramubwira ngo uzashyireho igisenge, hagati yacyo n'inkuta hazabe santimetero 50, uzashyire umuryango mu rubavu rwabwo, kandi ubwubakemo amagorofa 3. Ni ukuvuga ngo arimo arakora ibi bintu bigaragara, igihugu cyose kimuseka, ariko Nowa yanga gucogora. Haleluya. Iri zina rye ni ukuri Imana ikwiriye kuryirata, ikwiriye kumugira referansi kuko yabaye umugabo udacogora.
haleluya. Yubaka bamuseka, yubaka ikintu kinini atabasha guhisha, arakomeza aracyubaka kubw'urukundo yakundanye n'Imana, haleluya. Imana irangije mu wundi mwitozo ukomeye, iramubwira ngo inyamaswa zose ziri muri iki gihugu zose ugenda ufataho. Inyamaswa zinjiraga ari ebyiri ni inyamaswa zizira. Inyamaswa zitazira binjizaga zingahe? 7. Muzehe ukiranuka urimo uvuga ibintu abandi bantu batumva mu gihugu cyose agiye kujya gushaka inyamaswa. Bamusetse yubaka, bamusetse arimo azana inyamaswa. Imana yamubwiye ngo kugira ngo izi nyamaswa zizongere zororoke, ugende uzifate winjirane na zimwe mu nkuge. Bagusetse gutyo ntiwahita ubivamo. Tekereza utuntu tujya tugucogora, amagambo y'abantu tunga baravuze ngo akangaka ugahita ucogora. Ariko umugabo akora ibyo gukiranuka imyaka n'imyaka, akora byose nk'uko Imana yamusabye gukora. Ikindi kintu natekereje ko bashobora kuba baramusetse, Imana yaramubwiye ngo niyinjire mu bwato. Yinjiye mu bwato imvura itaragwa, arinjira urugi rurakingwa. Imana yari yamubwiye ngo hazashira iminsi 7 imvura ibone kugwa. Ndagira ngo wumve gatoya mu Itangiriro 7 umurongo wa 4 n'uwa 10 ngo kuko iminsi 7 nishira nzashyanisha imvura mu isi iminsi 40 ku manywa na nijoro, nkarimbura ibifite ubugingo naremye byose nkabitsemba mu isi. Maze iyo minsi 7 ishize amazi y'umwuzure asandara mu isi, haleluya. Ni ukuvuga ngo Nowa yamaze icyumweru mu bwato bufunze, nta mvura iragwa, haleluya. Utekereza abaturanyi icyo gihe byari bimeze gute? Bazengurutse ubwato baravuga ati muzehe warasaze, ibintu urimo ntibibaho. Wagiye muri ijoro rya mbere imvura ntiguye, ijoro rya kabiri imvura ntiguye. Ibyo bintu wabivuyemo ukaza tukinezererwa n'ubuzima. Urumva uko kujombwa mu gukiranuka, urumva uko gucogozwa mu gukiranuka. No araturama mu bwato nta mvura igwa. Ategereza icyo Uwiteka yavuze, haleluya. Ntago aba bantu Imana ibiratira ubusa. Wowe nanjye nidukora ibyo gukiranuka, Imana iraduha izina rishya, haleluya. Izina rizambukiranya ibinyejana, izina rizibukwa mu ijuru, izina Imana izagira referansi, haleluya. Icyakora iminsi yaje gushira amahama 7 imvura iragwa, ba bantu bose banze kumva barapfa. Mu Itangiriro 6:22 haravuga ngo Nowa agenza atyo, ibyo Imana yamutegetse byose aba ari byo akora. Ni ukuvuga ngo mu bipimo by'ubwato ibyo yasabwa gukora nta kintu na kimwe Nowa yigeze akuramo. Nshuti zanjye, kugira ngo turemerwe izina rishya nuko nta na kimwe dukuramo. Ibyo Imana idusaba, ikiza cyayo yabishyize mu mitima yacu, ntabwo tubishakira kuri, haleluya. Ibyo gushakaho urabifite mu mutima wawe, ukurura kuzi, nanjye ndakuzi. Nowa nta na kimwe yakuyemo mu byo Imana yamusabye gukora. Abagabo bafite izina ryambuka ibinyejana, haleluya. Imana yacu tugire neza. Reka turebe gatoya kuri Daniyeli. Imana yavuze kuri Nowa iva kuri Daniyeli ivuga kuri Yobu, haleluya. Kuva ku ntangiriro twumva Daniyeli, tugitangira kumwumva mu gitabo cya Daniyeli igice cya mbere, tugitangira kumva Daniyeli twahise twumwumva ari umusore udashaka kwiyanduza. Ni ukuvuga ngo kuva mu ntangiriro Daniyeli amenyekana, atangira kuvugwa ari umunyagano bajyanye i Babuloni, ni umusore wiyemeje kutiyanduza. Ntarakomera, ntaragira icyubahiro, nta byiringiro by'ejo hazaza kuko umusore wese w'impunzi yaba ameze. Ashobora kuba yaratandukanijwe n'ababyeyi be, ariko afite ingamba mu mutima. Nanjye vuga ngo ntazi aho yakuye ku bucuti afitanye n'Imana, haleluya. Ku murongo wa 8 benshi tuhazize mu mutwe ngo maze Daniyeli agambira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami. Burya ubukiranutsi bw'ukuri butangirira mu mutima, haleluya, si ubwo kwereka abantu. Daniyeli yahise akimenya ibigiye kubakorerwa, akimenya ko ibiryo bagiye kurya ari ibyamurikiwe ibigirwamana, yahise yemeza mu mutima we kuzakomeza gukiranuka asanganywe, ntabwo yarakugize iryo joro, haleluya. Daniyeli agambira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga, aricyo cyatumye yinginga uwo mutware w'inkone kugira ngo atiyanduza. Ni umusore watangiranye ibyo gukiranuka kwitangiriro. Iyo umuntu atagwije izi imbaraga, iyo umuntu atarambiwe izina risanzwe ngo twifuze izina rishya twahabwa n'ijuru, ahita avuga ati ni amahirwe n'ubundi Mana urabona ko bitanturutseho, dore nyine turi imbere y'umwami, nyine ndazinywa, haleluya. Iyo umuntu adafite izi ngamba, inzitwazo zose ziraboneka. None se mwami nemere bamfunge, bereka nkanywe ni ntandi hano, nemere se banseke abandi bagabo bagenzi banjye, nemere banseka abandi bakobwa, nemere banseka abandi bagore babasirimu kimwe nanjye, reka nkanywe hanyuma mu rugo ndaza kwihana. Daniyeli yari afite impamvu zo kuba yabinywa akanabirya,
ariko Daniyeli akora ikintu gitangaje, yinginga inkone y'umwami. Haleluya. Ni ukuvuga ngo afata umwanya wo kumwinginga, aramwinginga kugira ngo ntabahe ibyo byo kurya, ndetse aramubwira ngo udupime nyuma y'iminsi 10 uzagaruka urebe, utugereranye n'abandi basore babiriye, abandi basore badafite gahunda, utugereranye n'abandi basore babiriye. Ngo agarutse kubareba asanga ni beza mu maso, asanga barakeye. Oh haleluya. Umuntu ushaka ko Imana imugira reference ntabwo Imana yamureka. Imana yacu tugire neza. Haleluya. Urukundo uyu musore yakunze Imana rwatumye yemera no kwinjira mu rupfu. Aba bantu Imana icyatumye ibaha amazina y'icyitegererezo cyangwa se amazina ahinduka reference, nuko bakunze Imana ku gipimo cyo hejuru. Muranyuma nshuti z'Imana, bakunze Imana ku gipimo kidasanzwe, kugira ngo Nowa tumaze kuvuga yemere gusekwa iriya myaka yose, ni ukubera urukundo yakundaga Imana. Rwari urukundo ruri mu ngiro, ashyira mu bikorwa iby'Imana yamusabye gukora byose. Daniyeli rero urukundo akunda Imana yararukomeje kugera hafi mu rupfu. Aravuga ngo kuko mbanye n'Imana yanjye neza, kuko nkunda Imana yanjye, niba ari no gupfa ndapfa. Haleluya. Urumva Imana kumuha izina ritibagirana, idafite impamvu zumvikana. Wari uzi ko wowe nanjye natwe Imana yaduha amazina mashya. Haleluya. Ku isi bakatumenya nka Hortense, ariko mu ijuru bakatumenya nko abakundwa, inkoramutima, abantu Imana yishimira, abantu Imana yirata. Haleluya. Marayika mutumwa akamwita Daniyeli umukundwa, byari bifite ishingiro, yari umugabo ukundwa. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwe imyaka yose yamaze kuri buriya bwami bune, byose Daniyeli yabikoze akundanye n'Imana neza, babanye neza, ntigeze agira umunsi n'umwe wo kwandavura. Haleluya. Urukundo akunda Imana rwenze no kumwinjiza mu rupfu. Haleluya. Aravuga ngo aho guhemukira Imana nakwemera intare zikandya, kuko ntiyarazi neza niba ari busohokemo. Imana yacu tugire neza. Uru rukundo rero aba bagabo batatu bakunze Imana ntabwo ari urukundo rwa bucece. Impamvu ndimo avuga ngo rwa bucece nuko turi mu gihe abana b'Imana bavuga ati njye Imana nyikunda, ikunda mu mutima, n'ukuri irabizi. Oya, nuyikunda tuzabimenya, tuzabona itandukaniro mu mirimo yawe, tuzabona itandukaniro mu buryo wiha Imana. Haleluya. Iyo umuntu ayikunda iramudeplasa, igira iby'imujyanamo, igira iby'imubuza, agira ibyo atanga ku bwayo. Yesu ashimwe. Haleluya. Urwo rukundo ukunda Imana rwo mu mutima rutazwi n'umuntu n'umwe, rutagira icyo ruhindura mu buzima bwawe, urwo nta ruhari. Haleluya. Imana yacu tugire neza. Rero Daniyeli yakunze n'abo bagabo uko ari batatu bakunze Imana, urukundo ruri mu ngiro, urukundo rugaragara, atari urukundo rwa bucece. Haleluya. Niba umuntu ashobora gukunda undi abantu babiri bagakundana, nkimuka nkamusanga ibunaka tukajya guturana, umuntu tugakundana akambwira ngo iyi myambaro sinyikunda, nkayihindura nkambara iyo akunda, umuntu tugakundana nkaba nahindura gahunda zigize ubuzima bwanjye kubera umuntu dukundana. Niba abantu bakundana bamwe bava mu byabo, abandi bakagira ibyo bahindura kubera abantu, wambwira ngo ukunda Imana ariko nta kintu na kimwe uyemerera ko yazana gishyashya mu buzima bwawe, murumva ibyo bintu bifite ishingiro? Ntabwo bifite ishingiro. Haleluya. Nituyikunda bizagaragara mu buryo tuyikorera, bizagaragara mu buryo tuyivugira, bizagaragara mu kintu cyose yadusanzeho. Ikaba itagikunze nikivugaho gatoya tuzahita tugihindura. Haleluya. Abantu bakundana neza, umuntu yirinda gukora ikintu kibabaza mugenzi we. Uremera ukareka ibyo ukunda kubera urukundo umukunda. Yesu ashimwe. Haleluya. Imana ituremera izina rishya, itugwiriza urukundo tuyikunda, ruve mu rukundo rwa bucece, ruba urukundo rugaragara, ruri mu mirimo. Haleluya. Abasore bagenzi ba Daniyeli bemeye kwinjira mu itanura ry'umuriro kubera urukundo bakundana n'Imana. Nta kindi kintu bashakaga, ikindi ntibari bashonje, nta kibazo bari bafite, bari baguwe neza, bari abatwari Babuloni. Haleluya. Nkuko tujya tubivuga, yabaza ko abantu baciriritse nta muntu wari bumenye ko batapfukamiye biriya bikira gishushanyo, ariko impamvu babimenye nuko bari abantu bagaragara kandi babashakagaho impamvu. Ariko urukundo bakunda Imana ruravuga ngo turemera tujye mu muriro, n'urukundo ruri mu ngiro. Kaduheze icyubahiro. Haleluya. Imana ikugwiriza imbaraga kugira ngo nawe ijuru rikwita izina rishya muri uyu mugoroba. Mwari muzi ko bishoboka buri kintu cyose ducamo mu buzima Imana ibirimo kutwitegereza, ikavuga ngo reka ndebe uko abyitwaramo. Haleluya. Wabyitwaramo nka Nowa, ugasiga baseka, ugasiga batagushyigikiye, ugasiga bakubwira ngo usohotse muri ibi bintu koko n'uburyo bituryoheye n'uburyo byari bituguwe neza, Imana ikakwitegereza ngo irebe decision uri bufate, hanyuma decision ufata igatuma ugenda uhabwa izina rishya cyangwa se uguma muri rusange.
Imana yacu dutabare, wowe nanjye turemera izina rishya. Haleluya. Uduhe kuyikunda biri mu ngiro. Amen. Ndifuza kukubwira ngo ukunde Imana ukabye. Haleluya. Ukunda Imana ugira gute? Ukabye. Kuko icyambere ntihemuka, ntikoze isoni, nta gihombo uzabibonamo mu kuyikunda ugakabya. Abafite abafiyanse Yesu ashimwe, bafite abagore n'abagabo bakunda cyane. Haleluya. Ko tubakunda tugakabya, kuki tutakunda Imana ngo tukabye? Ndumva ashaka gukabya mu myaka nsigaranye. Haleluya. Muze dukabye gukunda Imana, tugira amazina azambuka ibinyejana, tugira amazina Imana itanga nka reference. Imana yacu tugirire neza. Haleluya. Tuvuze ku bya Yobu, bwakwira bugacya. Haleluya. Yobu yakundanye n'Imana. Imana ibwira Satani, yaramubwiye ngo unteje kumukoraho kubw'agatsi. Mu yandi magambo, ararenganye Yobu, ariko Yobu ndamwizeye n'umukiranutsi. Yobu ndamwizeye n'inshuti yanjye, ntabwo azamvaho. Haleluya. Urukundo Yobu yakundanye n'Imana rutuma umugore wamubwira ngo tukiyo Mana upfe. Yobu baravuga ati oya, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo mfite, kandi izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ariko utubazo tworoheje dutuma imitima yacu n'amagambo yacu bihita bituka Imana. Gutuka Imana ni gute? Ni kwa kundi bifata ukabwira Imana ngo Mana niba uri Imana ntabwo uba wemeye ko ibi bimbaho. Imana niba ari Imana, ayiwe ni Imana ibihe bidafite iherezo, izahora ari Imana ibihe bidafite itangiriro n'iherezo. Haleluya. Ndifuza ko wagira wasaba Imana nawe ukakuremera iri zina rishya, ugahinduka umukundwa, ugahinduka umuntu Imana yirata, kandi birashoboka no muri iki kinyejana cyacu. Haleluya. Turekera gukunda Imana urukundo rwa bucece, urukundo rutigeze rukwimura mu byawe, urukundo rutigeze ruguhindurira ingeso, urukundo rutigeze rukora mu myitwarire yawe, urukundo rutigeze ruhindura ibyo usanzwe ukunda ngo rugukundisha ibindi, no kuvuga ko ari rukeya. Haleluya. Iyo umuntu akunda arigomwa. Kuba abana murabizi, ahubwo umugabo bakunde ubugari, umugore akunda igitoki, ukazasanga umwe yahengamiye ku wundi kubera impamvu z'urukundo. Imana Data ifite ibyo kunda n'ibyo yishimira mu bana bayo. Haleluya. Gira ibizureka, ibyo idakunda ubireke, ubisige ku ruhande kubw'urukundo wayikunze. Haleluya. Kubwo kwitura urukundo yagukunze. Ikindi, Imana ntihemuka, Imana ni umugizi wa neza, Imana irakiranuka mu ngamba zayo zose. Burya guhemukira umugizi wa neza ubundi byagombye kuvuna umuntu muzima. Haleluya. Guhemukira umuntu wakugiriye neza iyo uri muzima ufite umutima utarwaye byagombye kukuvuna. Tekereza ineza y'Imana ku buzima bwawe, tekereza uburyo ukiranuka mu magambo yayo, tekereza uburyo ukiranuka mu masezerano yayo. Kwibuka rero ubukiranutsi bwayo bingwiriza imbaraga nanjye zo kutayihemukira. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya. Uyu munsi Imana ikwambika imbaraga kugira ngo nawe ugire izina rishya. Imana yitegereze mu muryango w'iwanyu, ivuge ngo nubwo ibyago byahaba, nubwo ingorane zahaba, ariko uyu kanaka ntazakorwaho. Haleluya. Imana ikuzigame. Muhaguruke dusenga Imana. Umwami Imana kuremere izina rishya. Haleluya. Yesu urarikeneye, Yesu uraryifuza, Yesu urarishaka. Urihabwa abantu babiharanira, rihabwa abantu babishaka. Tuvuze abo bagabo batatu Imana yakomeje kwirata, Imana yakomeje kuvuga mu binyejana, ikongera ikabasubiramo, ikongera ikabasubiramo. Aba bagabo bakunze Imana, barakabya, ntibayikunze bucece, ntibagarukiye bugufi, batanze ubuzima bwabo bwose, bemeye gusekwa, bemera kugawa, bagira ibyo bahara kubw'urukundo bakunda Imana. Uyu munsi wowe nanjye Imana yaturemeye izina rishya, nitugira ubushake tukabinyoterwa, tukarambirwa kuba mu kivunge. Nawe se koko dushobora ibyo abantu bose bashobora tugarukirizaho? Dukora ibyo ikivunge gikora tugarukirizaho. Muribuka Yesu agarutse kuri Petero mu gitabo cy'ubutumwa bwiza 21 bwanditswe na Yohana, yaramubwiye ngo urusha aba bose kunkunda.
Petero urusha aba bose kunkunda. Ndifuza gukunda Imana kurusha ikivunge. Nawe wifuze gukunda Imana kurusha ikivunge, kuko ikivunge kigarukira bugufi. Ikivunge hari aho kitagera. Ikivunge nticyari kwihangana iriya myaka nk'iyo Nowa yihanganye, akora ibintu wenyine mu gihugu cyose, bitagira undi muntu bihinduye, bitagira undi muntu uza kumushyigikira. Birambwira ngo akora ibyo Imana yaramusabye gukora byose. Ntabwo bwari ubukiranutsi buhishwa, ntabwo bwari ubukiranutsi abantu batamenya. Nidukunda Imana dukabye, abantu bamenye ko twarundumukiye muri yo. Umukozi w'Imana Samweli bamuvuze baravuga ngo ubwoko bwose bumenya ko yarundumukiye mu buhanuzi. Rundumukira mu rukundo ukunda Imana, rundumukira mu by'uru rugendo rw'agakiza, rundumukira mu by'ubu bwami twinjiyemo. Reka kubipa Imana, reka kuyihaho gatoya. Kuyiha wese nta gihombo, birimo inyungu nyinshi. Nkeneye izina rishya, nkeneye izina Imana yirata, rinyoterwe. Marayika aje kuri Daniyeli, yaramubwiye ngo Daniyeli mugabo ukundwa. Ijuru ryaramukunze, ryaravuze ngo uyu musore tugendanye urugendo, arinze abo umusaza atarabivamo, arinze abo umusaza. Abantu bamwanga we ntabange, bamuhemukira we ntabahemukire. Arinze abo umusaza akikiranuka, atishyize hejuru, kandi Daniyeli yarakomeye mu bantu bakomeye. Yobu nyuma y'imibabaro myinshi, Imana yabwiye ba bagabo b'abacuti be, iravuga ngo nimugende Yobu abasabire umugisha kuko ari we nemera. Bagendanye n'Imana, Imana iramwemera, ikomeje kumuvuga no mu bindi binyejana atagihari. Reka dukenere iri zina rishya, tukumenyere ku mazina asanzwe hano mu isi, ariko mu ijuru uvuge ngo umukundwa Hortense, umukundwa Maria, umukundwa Jean, umukundwa Jacqueline, umukundwa Jean. Bagerekaho iryo zina ry'umwihariko duhabwa n'urugendo tugendanyemo n'Imana iminsi no gukomeza ibyo gukiranuka. Niyo ibigushyigikira byaba bidahari. Dukeneye izina rishya, dukeneye kuba abantu Imana ihindura reference. Uwiteka Imana ikomeye, Imana ishobora byose, ndagushimira kuri nyuma y'ijambo ryawe kugira ngo Mwami urishoboze gukora icyo waritumye gukora. Dukeneye izina rishya. Abahungu bawe n'abakobwa bawe dukeneye izina rishya Mwami, dukeneye izina rishya muri uyu mugoroba. Dukeneye kugwiza imbaraga zidacogora, zitabivamo, zitanamuka. Dukeneye guhinduka abantu ijuru ryirata, dukeneye kwitwa abakundwa mu bwami bw'Imana. Dukeneye kuba abantu badacogora, abantu batanamuka. Uwiteka Mana Nyiringabo, abantu bakubera inkoramutima. Turifuza ko twongeraho izina rya mugabo ukundwa, na mukobwa ukundwa, na mugore ukundwa, nawe muntu ijuru ryishimira. Turifuza ko waduha izina rishya Mwami w'abami. Muri uyu mugoroba tugwiriza imbaraga zo kugukunda dukabije, ko tujya dukunda abantu bisi tugakabya, tukabamarira ibyo dushoboye byose, tugahindura ingeso kuko twabakunze, tukagira ibyo duhindura kuko twabakunze. Hagurutse urubyaro ruri bugukunde, rukabije kugukunda, rutagukunda bucece, rudafite isoni z'ikintu na kimwe kikwitirirwa. Uwiteka Mana Nyiringabo, hagurutse abagore n'abagabo bagiye gukabya mu kugukunda, bagiye gukabya mu kukwiha, bagiye gukabya mu gukiranuka, bagiye gukabya mu kukunezeza. Wabakebuka ugasanga n'abagukundwa, wabakebuka ugasanga barashimwa n'ijuru, wabakebuka ugasanga barakora ibyo wishimira mu gitondo na nimugoroba, umwaka nyuma y'uwundi. Turifuza kuba muri urwo rubyaro ugiye kwandikira amazina mashya Mwami mu bwami bwawe. Turifuza kuba muri abo ngabo Mwami. Tugwiriza imbaraga, tugwiriza imbaraga Mwami, muhe imbaraga Mwami zo gutsinda icyatuma gataba muri aba bantu, aba ngabo uhindura reference. Uwiteka Imana ikomeye, mugwiriza imbaraga, mutandukanye icyatuma gatagukunda bihagije, mukureho icyatuma gukunda bucece, akagukunda mu ibanga, akagira ahantu agera
ukunda gukunda akaba oblige kuruhisha kuko agiye gukora ibinyuranye narwo. Mugwiriza imbaraga mwami, mugwiriza imbaraga uyu mwanya, mugwiriza imbaraga zo kugukunda bikabije, zo kukwiha bikabije. Turagarutse mwami, dukoreho kubw'umwuka wawe, dukoreho kubw'imbabazi zawe, dukoreho kubw'imbaraga zawe. Hari aho twageze mu rungano, urukundo tugukunda turarubika, turaruhisha. Hari aho twageze bavuga amagambo y'ubupfapfa, urukundo tugukunda turaruhisha, turagenda dusa nabo tuvuga nkabo. Uyu mugoroba turagarutse mwami kugira ngo tugirire ubuntu, maze natwe dushyire mu bugiye guha amazina mashya. Ibihe mwami hari ubwo byaduhinyuje, nyamara ibihe n'imyaka na sezo ntabwo byabashije. Nowa yarakomeje imyaka magana n'amagana arakomeza, ariko mwami twebwe ibihe byagiye biduhinyuza. Umwaka umwe, 2, 3, 5 ibihe bikaduhinyuza. Tugwiriza imbaraga mwami w'abantu zo gutambuka mu bihe byose, kuzageza mu busaza bwacu n'ubutaragaruka gutwara itorero. Ndakwizeye mwami kuri bahagurutse abasore bagukunda bikabije. Ndakwizeye mwami kuri bahagurutse abagore n'abagabo bari bugukunde bikabije, batari bugira ikintu na kimwe cyabatandukanya no kwitwa abakundwa. Izina rishyubaha rirababera iry'agaciro kuruta ibindi bintu byose byabatandukanya n'urukundo rwawe. Urakoze mwami mwiza. Data, tujye gutandukana, gendana natwe, ineza yawe nigaragare ku buzima bwacu. Tugwiriza imbaraga, turifuza gukora iby'ubushake bwawe. Reka ababyifuza bose uyu mugoroba ubagwiriza imbaraga, aho bari hose ubagwiriza imbaraga. Abafite inzara n'inyota yo kuraba muri abo bantu uhindura referanse, bagwiriza imbaraga uyu mwanya. Abumva bitarababera iby'agaciro, kora ku maso yabo kugira ngo afunguke, bamenye ko ari iby'agaciro kuruta ibindi bintu byose. Urakoze mwami, tuguhaye icyubahiro. Gendana natwe dusubira mu macumbi yacu, ikiganza cyawe cyiza kitubeho. Maraso yawe dutwikire, maraso yawe twikire abahungu bawe n'abakobwa bawe. Abarinde, avuguruze ibyo Satani avuga ku buzima bwabo. Mu izina rya Yesu baba amahoro, babe proteje, barindwe, bahishwe imigambi y'ababi. Ibyiza ijuru ribavugaho aba ari byo bisohozwa ku buzima bwabo. Umugisha wawe ubabeho mu buryo bwose, ubagaragareho mu mwuka, ubagaragareho mu mubiri, ubagaragareho mu bugingo. Umugisha wawe ubabeho. Mesheje umugisha buri mwana wawe wese wateye intambwe za mu nzu yawe, buri mwana wawe wese ufashe umwanya wo gukurikira ijambo, buri mwana wawe wese wakoze umurimo hano hantu, nibahabwa umugisha. Ibikombe byabo ntibijye bigacagate, uhora ubyuzuza igitondo n'umugoroba. Abagukorera bose, abakwiha bose, abatanga ibyabo kubw'inyungu z'ubwami, abo bose mwami wongere wuzuze ibigega byabo, wuzuze amavuta mu mahembe yabo, ntibagacagatirwe, ntibakagabanukirwe n'umunsi wa rimwe. Buri muntu wese ufite icyo akora kugira ngo mwami abakiranutsi bagwire mu bwami, ufite icyo akora kugira ngo akangurire benshi ku bukiranutsi, reka umugwirize imbaraga kandi umusukire ku mavuta yo mu ijuru. Ntakagire icyo akurana muri ubu buzima, kandi uzamuhe ubugingo buhoraho, uzamuhe kurangiza neza. Urakoze mwami mwiza, cyubahiro cyose nikikugarukire. Ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Yesu abaha umugisha, abagire neza. Niba tutaturiye Imana, reka duturire Imana. Yesu abaha umugisha.